Uzantabare bakiriho, batazagira ngo urabeshya. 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 Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Uzantabare bakivuga, batazagira ngo urabeshya. Uzantabare bakiriho, batazagira ngo urabeshya. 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 Uzantabare bakiriho, batazagira ngo urabeshya. Uzantabare bakiriho, batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahereza umugisha mwebwe mudukurikirana, mwitanga mukaduha umwanya. Ndabizi ko mudukurikirana muri benshi mu Rwanda, ku isi yose muri abantu benshi, muri abakunzi bacu. Muri make turabakunda cyane, Imana ibahereza umugisha. Twabateguriye igitaramo rero cy'iminsi 9, bitewe n'iyi mpamvu yaguma mu rugo, kugira ngo mudakomeza kwicwa n'irungu cyangwa se no gusubizwa inyuma mu bihe byo gusenga. Tubategurira kugira ngo tujye tubagezaho ijambo ry'Imana, tubataramira mu buryo bwo kubazanira abantu bakabaha ubuhamya, mu buryo bwo kugira ngo tujye turamya no guhimbaza Imana. Ibyo byose twarabibageneye nk'abakunzi ba Irabivivaguye TV. Imana ibahereza umugisha. Uyu munsi rero twabateguriye umukozi w'Imana Imana yasize amavuta rwose. Uyu mukozi w'Imana, Imana imuhereza umugisha ko yagize ubwitange bukomeye. Twamwakira rero agatangira duha message, ubutumwa Imana yamushize ku mutima, kugira ngo uyu mwanya icyo Imana yagambiriye ku buzima bwacu twese dukurikirana iyi channel ya Bivivaguye TV, Imana igisohoze ku buzima bwacu. Karibu umukozi w'Imana, watangira wibwira abakunzi ba Irabivivaguye TV, ukomeza n'ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Nitwa Mukamurenzi Julienne, mvuka mu Kibuve, nsengera muri ADEPR. Nifuje gufatanya namwe kwiga ku ijambo ry'Imana cyangwa se gufashwa n'ijambo ry'Imana muri iyi minsi. Reka tubanze dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana y'amahoro, tugushimiye kuri umurengezi w'ubugingo bwacu. Waturinze tutaraba kurindwa, uturenge tutaraba kurengerwa, ntuhabwe icyubahiro. Kuba tukiriho si uko turi beza, si uko tugukiranukiye, ni impuhwe n'urukundo watugiriye, nushimwe. Mbere ya byose ubanza utweze, udutunganye gukiranirwa kose watubonyeho. Nyemerera aya masaha, Uwiteka nyagora ku ngoma, jya ugiye kuvuga ijambo ntaba ari njyewe, abari bukurikire ijambo ntaba ari bo, ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Muri iyi minsi igoye umugenzi, reka rigire ahantu ridukura, rigire n'aho ridushyitsa. Ukomeze udufashe kandi udushigikire, niko nsenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome mu gitabo cy'Ukuva, ibice 2, umurongo wa 2. Umutwe w'amagambo uravuga ngo: "Mose aravuka, umukobwa wa Farawo aramurera." Bivuga ngo aho ubona ko igisubizo cyawe kitaca, Imana igomba kucyacisha mu izina rya nde? Rya Yesu. Imana ishimwe. Reka dusome umurongo wa 2, aravuga ngo: "Uwo mugore asama inda, abyara umuhungu, maze abonye ko ari mwiza amuhisha amezi 3. Ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi, ashyira uwo mwana, agashyira urufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Mushiki aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. 5, umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi. Abaja be bagendagenda ku nkombe y'uruzi, abona akana kagenda ku nkombe y'uruzi, abona ako kato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Agapfunduye abonamo umwana arira, aramubabarira ati: 'Uyu ni umwana w'Abaheburayo.' 7, mushiki we abaza umukobwa wa Farawo ati: 'Sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayo kazi ngo amukurerere?' Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati: 'Nuko genda umunzanire.' Umukobwa wa Farawo, umukobwa aragenda ahamagara nyina. W'uwo mwana, umukobwa wa Farawo aramubwira ati: "Jyana uyu mwana umunderere, nzaguhemba." Uwo mugore ajyana uwo mwana, aramurera. Umwana arakura, amushyira umukobwa wa Farawo, ahinduka umwana we, amwita Mose, ati: "Nuko nagukuye mu mazi." Amen. Bivuze ngo Imana icisha inzira ahantu zitari. Aho ubona ko igisubizo cyawe kitari, niho Imana ikinyuza. Ntabwo uyu mukobwa wa Farawo yari abuze pisine ku mwami. Hari pisine nziza cyane, ariko Imana imuteza ikintu cyitwa icyokere. Imaze kumuteza icyokere, ajya amanurwa no koga ku ruzi. Yari ari kumwe n'abaja be, niko ijambo ryatubwiye. Hejuru haratubwira ngo umwami yatanze itegeko ngo umwana wese w'umuhungu uzavuka ngo bazamwice. Tuvuge ngo amen. Amaze gutanga iryo tegeko, Uwiteka agera ku baganga. Noneho Umuheburayokazi akabyara umuganga ataramugeraho. Imana ishimwe. Bivuga ngo Imana yari yaravuze ku bana bose b'abahungu bazavuka, nubwo umwanzi atarigeze abyishimira, ariko Uwiteka yarabafiteho iki? Umugambi. Imana ishimwe. Wowe uri kunkurikira, wowe uri kunyumva, wizere wumve ko Imana iri gucisha inzira ahantu zitari. Gusa nakwifuriza, nanjye nifuriza ko Imana iteze abantu bafite ibisubizo byawe icyokere. Amen. Ibateze icyokere. Ngo uyu mwana ngo aramutoragura, ngo bamujyana kwa Farawo. Twarasomye dusanga ngo yamugejeje kwa Farawo, ngo batanga itegeko ko umwana bamwice. Umukobwa wa Farawo nawe ngo: "Uyu mwana nabura hano, nanjye urambura." Imana ishimwe. Ubwo Mose yahereye aho ngaho arakura, ariko byanze bikunze yari afite isezerano y'uko azakura Abisirayeli hehe? Mu gihugu cya Egiputa. Bivuze ngo rero ntukihebe, ntukiganyire, wumve ko hari ahantu Imana izagukura, wumve ko hari icyiciro igiye kugukuramo, wumve ko hari ibyo igiye guteza icyokere kugira ngo utabarwe. Hari abantu yagiye iteza icyokere ku buzima bwacu. Hari abantu yagize iteza icyokere tutambara, tutagira icyo kurya, tukarya kubera ko yabatejeje iki? Icyokere. Namenye neza ko umwami ntabwo yatabaye Morodekayi kubera ko amukunda, yamutabaye ku bw'itegeko ry'iki? Ry'Imana. Mu ruhande rwawe, Imana igutabara ikoresheje itegeko, igira abantu ibibuze ibitotsi, bananirwe kuryama, ntibasinzire, bajye no kuri interinete byange, bajye no kuri YouTube connexion zibure, kugeza igihe icyokere kirababuriza amahoro, bakibuka izina ryawe. Imana ishimwe. Mose bamushyize mu kato pe, bamubohera akato. Akato urimo, Uwiteka Imana aza akagukuremo. Nubwo bikomeye, nubwo intambara iturusha, mwe gucogora. Nubwo intambara zaza, nubwo ibyorezo byaza, haranira gukiranuka, ijuru rizakuvuganira. Naho njye ntakuvuganira, naho umwana w'umuntu atakuvuganira, ijuru rizakuvuganira. Haranira gukiranuka, haranira kwezwa. Aho mu mago muri, muharanire kwezwa, haranira gukiranuka, toza umuryango wawe gusenga. Imana ishimwe. Icaza abana, icaza umugabo, icaza umugore wawe, mwicare muhamagariye. Icyo nzi ko iyo arengeye Mose ari ku nkombe y'uruzi, izaza natwe kuturengera. Ndabyibuka, uyu mubyeyi yaramushyize mu kato, amushyira ku nkombe y'uruzi. Mushiki wa Mose yitarura hirya ngo arebe ibintu biri bumubeho. Amaze kwitarura, amaze kubona ko abonye umuntu umutoragura, aravuga ngo: "Wanyemerera nkajya kugushakira umuntu wo mu Baheburayokazi wote sayimeni tute hayinizi kiyabo wo kumukurerera?" Noneho uyu mukobwa ni umunyabwenge cyane, yaragiye ahamagara mama wa Mose, aramurera. Yaramureze, ndetse asubira no kwibera, aronka ikiruta byose, akamurera kandi agira ute? Anahembwa. Imana ishimwe. Wumve ko rero ikibazo ufite, umusonga ufite, aho bicikiye ntabwo ariho birangirira. Iyakaremye niyo ikamena, irema umutindi niyo imwogosha, itanga ikoti ikurikije imbeho ufite. Tuza wumve ko wiheranwa n'igicuku cyanyu murimo. Iyera iyavuganye nawe. Gusa nakubwira ngo uwavuganye n'Imana akaba afite: "Nzagendana nawe, nzabana nawe, nzakurengera, nubwo intambara zije, nubwo ibyorezo bihagurutse, nzagendana nawe," uwo nguwo yicara akomere. Mu mubare w'abagowe ntabwo turimo. Imana ishimwe. Niba mu mubare w'abagowe ntabwo turimo, na Mose yaramurengeye, imutabara bikomeye. Bari batanze itegeko ko umwana w'umuhungu wese agomba kuvuka bakamuhotora, ariko Uwiteka agera ku baganga. Arangije ababyeyi bakwicara ku ntebe bagiye kubyara, bakabageraho bamaze kubyara kare. Ntabwo twavutse ku mugambi w'abantu, twavutse ku mugambi w'Imana. Bivuge ngo Mose yavutse mu mugambi w'Imana. Iyo aza kuvuka mu mugambi w'abantu, yari guhera muri ari amazi cyangwa akazicwa n'inzara, kubera ko mama we yaramureze, amurera anahembwa. Imana ishimwe cyane. Iyatabaye Mose, igatabara Juliyene, igatabara bagenzi bacu, ntabwo izananirwa kugutabara wowe. Komera, ushikame, guma ku isezerano, ukiranuke. Ubundi icyo Imana yakubwiye gipfunditse cyangwa kiziritse mu cyo yakubujije. Sinzi niba ibyo bintu mubyumvise. Icyo Imana yakubwiye gipfunditse mu cyo yakubujije. Imana ishimwe. Haranira kwezwa, uharanire kugira ngo Uwiteka namanuka kuri terrain asange amakuru bakuvuga ntaba ariyo, ahubwo we yimanukire yishakire amakuru. Imana ishimwe. Rero ndafashijwe gusa. Iri jambo rigufashe, rifasha ababyeyi, rifasha abakobwa, rifasha abasore, urubyiruko cyane cyane. Mwe kwiheba, mwe kumva ko bibarangiriyeho. Oya, no muri korona Imana irakora, no mu ntambara irakora. Kandi reka mbabwire nk'urubyiruko, abasore n'abakobwa, wikwibaza ngo kuki itinze kunkorera ubukwe. Hari ibintu igikemura, hari ibintu igikura mu nzira, ibyatuma tugeraho ntitubyara, ibyatuma tugeraho tukahuka. Hari ibintu igicagagura. Hallelujah. Meni kute profayini meni. Hari ibintu Imana igicagagura, hari ibintu igikura mu nzira. Iracyakuramo ibyatuma tugeraho tukaryana, iracyakura ibyatuma tugeraho tukongera tugasonza. Mureke Imana ikomeze yitwa Imana, mureke yishakire igitamba nk'uko yagishatse kuri Aburahamu. Isaka aramubwira ngo: "Ese ko twikoreye inkwi tukaba dufite umushyo, igitambo kiri buturuke?" Isaka ahise aramubwira ngo: "Mwana wanjye, humura, Uwiteka Imana ari bwishakire iki igitambo." Mu ruhande rwawe, mu ruhande rw'ababyeyi, mu ruhande rw'abagabo, tutepofeni ni kuba wumve ko Imana iri bwishakire igitambo. Reka kwihutisha isezerano, uhagare mu mwanya Imana yagushizemo. Nurangiza ibyo ngo: "Nzi yuko ushoboye byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe." Wabikora utabikora, uzakomeza witwa iki? Imana. Ariko nta Imana nta gahunda ifite, nta nyungu ifite yo kutubabaza. Ibyo yabwiye abakobwa izabikora, ibyo yabwiye abasore izabikora, ibyo yabwiye ababyeyi izabikora, ibyo yabwiye abagabo izabikora. Nta kabuza, nta kintu cyabuza umugambi w'Imana kuzura ku buzima bwacu. Yadukuye kure, idukura Dobari kwa Makiri, aho twari turi tudafite Imana Rurema. Yatwambitse tudakwiye kwambara, yatugaburiye tutabikwiriye, yatwicaranyije n'abakomeye tutabikwiriye. Nihabwa icyubahiro, yakabyara abahungu n'abakobwa. Ni umugabo wivuga mu rukiko rw'abera, abagabo bagaceceka. Imana ishimwe. Wumve ko rero ijuru rihurujwe n'amarira, rihurujwe n'iryo jwi, kuko Mose yararize, umukobwa wa Farawo arabyumva, bimutera gufata umwana ajya kumurera. Mwumve ko rero aho bicikiye atariho birangirira. Udoda si we usirifira, usirifira si utera bedrock. Mu ruhande rwawe, wumve ukomeye, wumve wongeye imbaraga mu bugingo, uvuga ati: "Yesu we, uzaza, ntabwo uzatinda." Kandi nubwo utaza, urupfu rwo ruraje, kandi nubwo rutaza, tuzakomeza tukwizere, tuzakomeza tukwiringire. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ntabwo tugifite gutinya habe na gato, kuko ubuzima bwacu buri muri we. Haba mu byago no mu makuba, aturindisha imbabazi. Imana ishimwe. Wowe guma kuri maviyoroji. Maviyoroji mvuga ni ukuguma ku gasambi, ugakomeza ugashaka amakuru, ugakomeza ukamenya icyo Imana igushakaho, mbese ikakumva nawe ukayumvira. Muri make, zana ibyaha nayo iraguha umugisha, zana ibyaha iraguha agakiza, zana ibyaha iraguha umugabo, zana ibyaha iraguha ibyo kurya, zana ibyaha. Icyo ishaka ni imitima igize ute? Imenetse. Imana ibampera umugisha. Rero gusa iri jambo wumve ko nta hantu Imana itagukura, nta n'aho itakugeza. Icisha inzira ahantu zitari, ngo no mu ishyamba ry'inzitane yishakira inzira. Ntabwo ijya ibura igisubizo. Hayini zikiyabo tuti ntarazine tayabo, ntabwo ijya ibura igisubizo. Yitwa Imana, irihariye, irihagije, ishyira ikuzimu ikanakurayo. Gusa kurengera abayo irabishoboye, kandi uwo yavuzeho izanamugirira neza. Murakoze, Imana ikomeze bakubashyigikira. Abampaye umwanya, Imana ibahe umugisha, n'ababyumvishe, bumvishe iri jambo, ni ukuri bakomereye mu Mwami. Nabo bumve ko hari ibyo Imana igiye kuritagura, bumve ko hari abo Imana igiye guteza icyokere. Musabe ubuntu bw'Imana, ubuntu bubahe abantu baduha ibyo twasezeranye n'iki? N'Imana. Murakoze, Imana ibamere umugisha. Reka tubasabire umugisha ku Mana. Uwiteka nyagora ku ngoma, ndagushimye, ndaguhimbaje ko unkoresheje, ndagushimye, ndaguhimbaje ko hari abaryumvise. Reka uko watabaye Mose utabara ubwoko bwawe. Uwiteka nyagora ku ngoma, ndi kukubwira ngo amatafari asigaye Farawo ayibumbire. Reka ukomeze kubashyigikira no kubitaho. Urakoze kubyumvisha, mu izina rya Yesu, amen. Komera Imana amashyi wowe wumvise ubu butumwa. Imana iguhereza umugisha mu izina rya Yesu. Umukozi w'Imana arakoze cyane, arakoze. Imana imukoresheje iby'ubutwari, atubwiye ijambo ryiza cyane, atubwiye ku nkuru za Farawo, atubwira ku nkuru za Mose. Imana ishimwe cyane kuba Imana yararinze Mose, ikamurindira mwa kariya gatebo kari kajugunywe mu nyanja. Ariko ni ukuri kw'Imana, Imana izakubumbabumba ikurindishirize imbere y'abanzi bawe. Dushimiye umukozi w'Imana rero, ariko abantu bifuza ko azagaruka babitwandikire muri comment. Abantu bumva ko yazagaruka rwose muri comment, turakeneye ko mwamutumiza tukamuhamagara akongera akagaruka. Afite ubuhamya, afite ibintu byinshi cyane, ubutumwa, Imana imukoresha ibintu bikomeye. Imana ikomeze kumuhereza umugisha. Reka tumufashe kumusabira umugisha, tumusengera kugira ngo Imana imugirire neza, imushoboze, imugeze mu rugo aho ataha amahoro, kandi natwe ikomeze kumushyigikira no kumuturarikira azatuzanira ubundi butumwa. Imana imuhereze umugisha mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami Yesu, mukozi w'Imana tumushize mu biganza byawe, mugirire neza, umwiteho, mubere maso muri byose, murwanirire kandi umufashe kandi umurwanirire. Nyakubahwa Imana, nawe ibimuhiga bihige, umucire inzira aho zitari, kandi igisubizo cy'ibibazo bye ukimuhe kuri uyu mwanya kubw'ubu butumwa atanze. Komeza kumufasha muri byose no kubana natwe, kandi n'uri ku buhanga bw'ibyuma nawe tumusabiye umugisha, jya ukomeza kubana nawe no kumugirira neza. Komeza kubana natwe muri byose, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ikomeze kubana nawe mwe nahejo, Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu, amen.